Nongeye kubasuhuza uru ni urwererane TV. Uyu munsi twabateguriye kurebera hamwe uko bashobora gutegura inyama y'umwijima ikaza imeze neza ihiye kandi iryoshye. Inyama yacu rero tugiye kuyitegura tubanza kubereka ibyo turi bwifashishe. Turaza kuza kwifashisha iyi nyama y'umwijima kugira ngo murayibona. Turifashisha tipe magi, turakoresha tuno dutatu. Turaza kuza kwifashisha igitunguru cy'umweru, hanyuma kandi turaza kuza kwifashisha sosi tomate. Ikindi turibuze gukoresha ni amavuta kugira ngo nyine tuyikarange nk'uko mubizi. Ibikoresho byacu rero ngibi birarangiye. Isigaye rero ni ukuyitegura neza, tugakata iriya nyama ubundi tukajya kuyishyira mu mavuta. Tugiye gukaranga rero za nyama zacu z'umwijima. Icya mbere turi bukore ni ugusuka amavuta mu isafuriya. Gusukaho amavuta atari menshi aringaniye. Sinumva amavuta menshi. Inyama y'umwijima burya iroroha. Tumaze gushyiramo amavuta turategereza kwashya. Namara gushya turaza kuza gushyiramo inyama yacu. Amavuta amaze gushya rero inyama yacu iyo uze kubona zisa n'izihiye ubundi ugashyiramo ibirungo twateguye. Nirangira tuza dushyiramo tibe magi zacu n'imikara eshatu kugira ngo tuze kongera nini uburyohe. Tuvange kugira ngo tuge na za tubanze dukoremo n'igitunguru cyacu. Ahora voy a
ngo izo kuza kuba yose n'ugake tureke tunatuzi dushye tureke rwose tubanze dushye kugira ngo tuyarure nyine ihiye gupfundikira gato n'ibibira turayarura